Sibyo? Ikintu nakwima ngifite. Oya, ntacyo. Nanjye ubwo reka makugeze hano hepfo, nta kibazo kabisa. Yego, nuko urakoze pe. Ntacyo, reka. Kandi Imana iguha umugisha rwose. Oya, ntacyo, icaraho tugende makugeze. Kiramfatira. Makugeze rwose. Mfite kandi ni ukuri pe, Imana Ibintu byose by'ubwabyo ko mbona ugendana n'imizigo. Imana izaguha umugisha n'izina ry'Imana. God have mercy upon us. Imana izaguha umugisha, ijye kugenda imbere, kugenda imbere, ijye kugenda imbere. Ni ukuri pe, ibyo wakora byose. Mata mu buzima bwawe, Imana ijye igufasha, ni ukuri kw'Imana pe. Yewe wowe, bite kudufotora? Siba amafoto wafotoye. Ni izina ry'Imana, ntabwo nigeze mfotora. Wafotoye cyangwa ntabwo wafotoye? Nafotoye, nafotoye. Wafotoye amafoto. Kari twiza. Urumwanga sha. None amafoto usigaye ko ari meza, telefone ifotora ayikure. Ntabwo ari mukuru, ni hano mu mujyi. Ndagarutse. Uragarutse, ni karibu, urisanga. Nza ngaruka rwose. Nzanye n'umukiriya, mukubise umurabyo amafoto abiri, amwe ati njyanayo. Hano ngo niho bita? Aho rero niho bita kwa Rujama Furniture Shop, ka free zone mu mujyi. Naho ubundi nanumiwe. Mugabo, bite kuza umbere ave se w'inkurura? Fata moto nyine, w'inkurura, ikurura moto. Bite byawe? Uretse ndayiyegurira. Fasha. Ubu ni ukuza uhirika abantu. Moto, moto. Bite byawe se? Uri mu kazi? Ndi mu kazi. Curura. Eh? Curura. Mbwira icyo ushakira, jye ntabwo nywa inzoga. Ndanywa inzoga ndi mu kazi. Okay. Urarya umugati? Umugati wo Wihangane nubwo nari nkugwishije. Oya, nta kibazo, ntabwo naringuye rega. Umeze ute se? Ni sawa cyane. Reka. Hmm? Kama nsigaranye kwa iwangu. Ariko Ubundi abantu nkamwe ni mwe tuba dushaka. Moto. Eh? Sayidira. Nta kintu nakwima, icyo wansaba cyose nakiguha. Sayidira. Sayidira ungeze ku karere. Hano hepfo umpa karifute. Karifute. Urampa make? Ni ukuri ni amafaranga. Si ku karere neza? Ni ku karere neza. Ntabwo nguca menshi, ni 1000 cyonyine. Nta mafaranga mfite. Nyine nanjye niyo mpamvu nkwata. Mbabarira pe, mbabarira. Nyine ni makeya, ariko nyabone make ntacyo, kubera ko uri inshuti yanjye rega ndaguca 500 yonyine. Mata nayisiga ntayo mfite pe, ndwanaho mpakarifute, singuhaye umugati. Nubwo naba ndi mu kazi nkagutwarira ubuntu se? Ariko n'umugisha uba ukeneye. Nyine ni umugisha, niyo mpamvu nanjye hano nakagira 1000 nkwatse 500 yonyine. Mata, mata. Nta kandi ufite se? Wapi, kashize. Mata, mata. Ndakumva. Kuri umuntu mwiza. Wanyambukije ukangeza hano imbere koko. Ese ubundi ugiye gukora iki? Ugiye gukora iki ku buryo udashaka amafaranga y'aho ugiye? Ni hafi y'akarere, reka niho ngiye koko, niho ngiye kuba. Ese wampaye make? Erega niyo abaye make ariko akaza. Akira, nkwaho nkwaho, ndabizi. Oya. Yewe! Umva nyine. Umwana, nzanira utwo tuntu, nzanira utwo tuntu nshyirire hano, nzanira, nzanira. Karahiye, karengetse, karengetse. Ubu iki kintu urakinywa ukakimara ugakomeza uri umuntu? Haba harimo n'iza kera ziba zambujije amahoro, zikanyica mu magara no mu mara. Muta, ihangane pe, ihangane, ngereza shyiriraho ngaho. Reka nkwereke, sibyo? Nari ndi kuguca 500, basi reka be turuwasa mbone n'amayinite nanjye. Muta. Rega nawe uba uhaye agaciro nyine ko nkutwaye. Muta, ndakakwambura agapfusha inka yanjye y'isine ikajyana na Bihogo. Mana, niba hari n'100 mfite mbe nkwambura, ndakagupfusha. Urashaka ngo utware for free gusa? N'amafaranga mfite ndi gusaba rifute. None ubu iki kintu kigura cyuzuye nta mafaranga ufite? Ubwo umurokore mba namuhanagurira intebe akampaho. Ntacyo, reka nguhere ifuta ariko sibyo? Reba hano, nanjye nitwongera kugira ahantu duhurira uzibwirize. Yewe, nta kintu nakwima ngifite. Uzibwirize. Ngifite. Dore ko abantu b'iyi minsi uramufasha mwahura, ahubwo aho kugira ngo agufashe niwe ugukandamiza, sibyo? Nta kintu nakwima ngifite. Oya, ntacyo, nanjye ubwo reka makugeze hano hepfo, nta kibazo kabisa. Yego, ni ukuri urakoze pe. Ntacyo. Kandi Imana iguha umugisha rwose. Oya, ntacyo, icaraho tugende makugeze. Kiramfatira. Makugeze rwose. Mfite kandi ni ukuri pe, Imana Ibintu byose by'ubwabyo Imana. ko mbona ugendana n'imizigo. Imana izaguha umugisha n'izina ry'Imana. God have mercy upon us. Imana izaguha umugisha, ijye kugenda imbere, ijye kugenda imbere, ijye kugenda imbere, ni ukuri pe, ibyo wakora byose. Mata, mu buzima bwawe Imana ijye igufasha, ni ukuri kw'Imana pe. Nta kibazo ufite. Mata. Mata, intebe se irajya hite? Tugende. Umva nkubaze wa mugabo. Bite byawe? Bite byawe? Ngo iki? Bite byawe? Mata, bigenda gute? Genda umukarane hano. Ziri kungeza hano imbere. Ngo nyi? Sara, hari ifite kungeza hano imbere. Ngaho nkize uyu mutwaro wawe binkureho. Nkize uyu mutwaro wawe. Abavuze ikihe kibazo se ko wanyemerera rifute? Nakwemereye rifute. Icupa ryanjye riri. Akira. Mata. Ngaho nkuraho bino bintu. Nkuraho bino bintu. Ibiki? Ibi wangeretseho. Kumana yaga. Ko bite, ntabwo uri kunyumva? Nase ubu ntabwo ungezeyo. Nkugejejeyo gute by'ubwabyo ibintu nikoreye byagerayo? Uzi ko umuntu atabona ko ari moto, yabona ari ibintu biri kugenda gutyo gusa. Izi moto uranyihindutse. Mwihindutse ntege na ibi bintu nabitwara kuri moto bibaho se? Ukabijyana he? Ngo? Ukabijyana he? Ubizanye ahubwo bijyanye he wowe? Ibiki? Mva mugabo. Turaserera. Turaserera. Ariko Mana. Reba ibintu wangeretseho. Ndi hano hepfo se kuko. Hepfo kugira gute, urabona ibi bintu? Ngaho ngeza ku muhanda nifatire indi. Nkugeze he? Ngeze ku muhanda nifatire indi. Aha turi urabona ari mu gipangu se? Ngeze kuri kaburimbo. Nyine aha? Ngeze kuri kaburimbo nifatire indi. Ngateruraho bino bintu. Wansabye rifuti, ntabwo uri gutegera imizigo. Nsubira rero amafaranga yanjye niba ushaka kunkuraho. Ngo? Nsubiza amafaranga yanjye. Ngo ngusubize iki? Subiza amafaranga yanjye nimba udashaka kuntwara. Ayahe mafaranga yawe se? Ese wari ugiye kuntwarira ubuntu? Kandi unsabye lifuti ko wa mugabo uri muzima, wafashe ibintu byawe. Moto, ngaho mbwira nangahe? Ntabwo ibi bintu byawe ntabitwara, ntabwo bino bintu ntabitwara. Ngo iki? Ntabwo ibi bintu ntabitwara. Ukabijyana he? Urimo satanisha. Ubijyanye Ntabwo ari gusa. wowe. Ibiki? Ibi ntabwo ari ibyawe se? Ibiki se? Kuko uritesha mutwe, ibi bintu ntabwo ari ibyawe. Ibi uzi ko ari ibati. Moto, moto. Ngiye kugutura hasi, nabyo ndabihanura. Okay, njyana ku nzu ya Kimisagara, ku isoko ya Kimisagara. Ntabwo nabona uko ngutwarana ibi bintu, ntibishoboka. Ubwo nsubiza amafaranga yanjye nitegere inzu. Ariko amafaranga agiye, wampaye amafaranga yawe. N'umugati wanjye. Eh? N'umugati wanjye. None se ko wampaye umugati, wigize umbwira kuri buwunyishyuze? None se ntabwo ugurwa amafaranga? Nyine wampaye umugati. None se wahuriraga iki mu mugati wanjye? Mva kuri moto yawe. Impamvu nawuriye ni ukuribwa, wampaye umugati ndarya. None umugati ugura amafaranga yawe cyangwa ugura amafaranga? Eh? Eh. Nyine wampaye, gutanga ni ibintu Intwara bisanzwe. nanjye rero. Ari ntabwo nagutwarana n'ibi bintu. Ndetse ubundi ibi bintu byo ubwabyo biguze umugati. Siko umwanya umaze wicaye kuri iyi moto wakanyishyuye, ahubwo n'ibi bintu wanteruje. So subiza ibintu byanjye hasi, umpe amafaranga yanjye, umpe n'umugati. Ariko amafaranga yawe ki? Mu mugati, mu mugati wanjye. Ariko umugati, igihe wampaye umugati. Ntabwo wawuriye. Nawuriye. Mu mugati wanjye cyangwa ntwara. Ko wawumpaye, wigeze umbwira ko ndi buwukwishyure? None wumva Jye se uri nashakaga kurira umugati. Wumva uri kurira ubundi. Jye se nashakaga umugati, yari nagusabye? Nta nubwo jye ndya imigati. Jyewe wamatirizaga imigati yawe, wabuze aho uyijugunya uyinaho. Kuraho ibintu byawe. Mata, ibintu byanjye ni ibyanjye ku giti cyanjye. Nyine bimanure nigendere. Ndabimanura nte? Uko wabishyizeho se ntabyo uzi? Uteruye ibintu urundaho, manura ibintu byawe. Njye nakubwiye, nabikubwiye, wintendekana n'ibintu byawe. Uranga untendekana nabyo. Afande, afa mana, ngiye kankubwira ukuri, ibi bintu iyo ntwara jya ukanga njya kwifatira indi moto, ntabwo byari bugushimisha. Afande, oya, baguhane, baguhane na moto ye bashaka bayifungire mu mazi. Afande. Mata, bite? Sawa. Amakuru yawe? Amubwiye ntanendekane n'ibintu bye kugeza igihe ampekesheje amadomoro. Frank, ibi bintu ntabwo ari ibyanjye, ni iby'uyu mugabo ari kumbeshyera. Ceceka, wowe uratwara abantu n'imizigo, wowe ibi bintu biremewe? Nabikubwiye. Wowe uri kuvuga iki? Nabikubwiye. We kuki wemeye ko bagutendekana n'ibi bintu? Kuki wemeye ko bagutendekana n'ibi bintu? Ngo iki? Kuki wemeye ko bagutondekana n'ibi bintu? Ntabwo uri kumva? Kuki wemeye ko bagutendekana n'ibi bintu uzi? We numvaga ari imodoka. Wumvaga ari imodoka? Eh. Namwe abamotari, ariko niki mwabaye? Ntabwo nyine ni iby'iwe ibi bintu, reka. Reba umuntu yasinze, uramutwaraniye imizigo imeze gutyo. Ni ibye nyine. Moto, moto. Fanda. Bwafata ibintu byawe. Ibi bintu niba ni ibyawe si ibyawe? Ni iby'uyu mugabo. Ndakurahiye. Mubirambika aha ngaha. Ndakurahiye. Niba atari ibyanyu mwese. Ndakurahiye, njye namubwiye njye kwifatira indi moto kananigende. Wa mugabo, ibi bintu watwaye ibintu Ca aha ngaha nawe genda, niba atari ibyawe ujya gushaka andi mamoto utege. Ariko umuhanda. Se watwaye ibintu byawe ukareka Birambika aha ngaha niba atari ibyanyu. Waho nigendera. Vana ibi biyoga imbere. Wa mugabo, waretse kunsiga mu itanura y'umuriro. Bagufunge, bagufunge. Shyira hasi aha ngaha. Jye rwose ntabwo ari ibyanjye pe. Niba atari ibyawe birambika aha ngaha, ariko urahana. Ibintu bingana gutyo urabitwara kuri moto, ufite ahantu bijyana wowe? Wasanga hari na fraude. Ntabwo nzi ibintu birimo, ni ukuri. Afande. Asa. Uranywa? Genda nywaho. Kuva ryari ubona umuntu Ariko wambaye uri mu imyenda? kazi, uri mu kazi. None se wajya ubimenya ko umuntu atagomba kunywa ari mu kazi? Ese afande, witwa nde? Njye nitwa Afande Alex. Afande Alex. None se ibintu byanjye mwabimpaye, mwashaka mugafata moto. Mbona se rero iracyari motora cyangwa mwayigize fuso? Mbijyane muri fuso. None se buriya utwara fuso, urabona moto igomba gutwara ibintu nka bingana kuriya? Motari ntabwo yasobanuriye. Numvaga ari imodoka tujye kugendamo, baba ndashaka kwimuka. Wumvaga ari imodoka wicayeho? Iki? Wumvaga iriya ari imodoka wicayeho? Igihe? Ndi kukubwira ngo iriya wumvaga ari imodoka wicayeho n'ibintu bingana kuriya? Iriya ni imodoka ko ari moto. Nyine ndi kukubwira ngo biriya bintu byakagombye kuba bitwarwa na fuso. Na fuso. Mpamagarira fuso none. Njye ngo uhamagare fuso. None biragenda. Ubu noneho ndakwimuye. Ndakwimuye njyewe. None se fande, nawe uri umuntu w'umugabo, sibyo? Iriya si moto. Ndi kubibona ko ari moto. Si moto. Reba neza witegereze nawe, ureke ibintu by'agaciro. Uzi ko iriya ari moto nayo nicayeho. None waje uzi ko ari iki? Nase uriya mupolisi yabonaga iriya moto iri budutware. Umupolisi cyangwa umumotari? Umuki? Umumotari cyangwa umupolisi niwe bagomba kubona ko bitari kubatwara. Indi wakudutwara? Uwakuzanye ntabwo yabonaga ko mutakwirwaho, ntabwo azi amategeko y'umuhanda. Ntafite provisoire se? None yagufashije iki? Cyangwa wowe wamufashije iki? Uzi nyine n'umushoferi. Wabonye wicara aho tumura agenda. Moto akankubwira. Nyamara ikibazo. Njyewe ntabwo ndi umumotari. Allo? Allo? Yes, afande. Hari umumotari nari mfashe utwaye abagenzi n'imizigo, kandi ni ibintu bibangamiye uburyo bwo kugenda mu muhanda. None tumukorera iki? Muraje? Mwihute rwose. Muzane benshi n'ubundi n'imodoka yo gutwara iyi moto. Yego. Okay, sawa. Afande wambabariye, ntabwo ari ibyanjye pe. Baraje buretse kugenda. Nyine njye mbabarira nigende. Buretse urabisobanura buretse. Mwambabari ni ukuri. Twababwiye nta gihe tudatanga amabwiriza. Ababwira gucika gutwara abagenzi n'imizigo. Ntabwo mwumva. Mugabo aturutse hariya yita. Ntabwo mwumva. Ugabanye inzoga kandi. Wowe. Wowe. Hari inzoga mbonana? None iki ni igiki? Iki? Iki ufite ni igiki? Njye nasangiye nawe. Ushaka ko dusangira? Kwanza uturutse hariya uje kundeba ushaka iki? Unsabire imbabazi. Unsabire imbabazi. Bame ibintu byanjye. Hanyuma. Hanyuma nibabiguha. Nyuma. Hanyuma nibabiguha. Nyuma ya ryari? Hanyuma nituguha ibintu byawe. Twebwe dukora iki? Nigendere mufate moto. Dufate moto. Kandi ari uwo motari ari uwo wamukoresheje amakosa. Umumotari niwe murusha ubwenge. Urabizi? Ngaho reka nkorohereze. Genda ubwira afande abiguhe. Genda rwose umubwire abiguhe. Niwe afande dukeneye. Ame ibintu byanjye. Genda biguhe. Ibintu byanjye nta kibazo. Genda biguhe rwose. Ugomba guhanwa kugira ngo nuriya wundi n'abandi bose bazaza, ku buryo batazajya bongera gutwara imizigo n'abantu. Nawe kuri umuntu wambabariye ntabwo ari ibyanjye. Hasi ubundi ni ibiki birimo aha ngaha? Ntabwo mbizi, reba nawe ibi bintu. Se nta motari ugira mari, naba nyikuye. Afande, wambabariye. Uretse umuyobozi mukuru abanza aze rwose, bagutware bajye kugufunga. Ibi bintu ntabwo byemewe rwose, n'abandi bazabonereho. Ntabwo ari ibyanjye byo mubijyane, byo mubijyane, ariko jye mbabariye. Uyu munsi nta mbabazi nararanye, sibyo? Ko nawe uri umuntu wagize. Hari imbabazi uri kubona afite? Hari izo uri kubona afite njyewe? Hasi ubundi ugira ibyangombwa? Ndabifite. Zamura permis yawe aho ngaho na carte jaune na assurance. Ubundi iyi moto nta madeni ifite ye? Nta madeni ifite? Ntayo arimo, afande. Ibyangombwa byanjye se ko ntabyo mbona? Ugize amahirwe, ndabona nta deni ririmo. Sikira, ukora akazi neza. Ariko ugabanya ikintu cy'agacupa. Nta wundi, ntayo, ntayo. Mu cyumweru gitaha kiba yarabaye chronique mu mubiri, ukanjyana no mu mubiri. Ni ukuvuga ngo usigaye unywa zikazamuka, izo wanyweye muri 70 zigahita ziza muri bibiri na kangahe? Bibiri na kangahe? Habaye iki muri bibiri? Ntacyo, genda, genda baguhe, genda baguhe ibintu byawe. Sibyo? Eh. Fande. Genda umbwire mufungure umuhanda. Fande, fande, aramuha ibintu byanjye. Zamuka gake gake. Barabiguha, ntugire ikibazo. Ufite umugore? Umugore, ufite umugore n'umwana. Ntabwo ibintu ari ibyawe. Uyu munsi nta mbabazi nigeze ndarana. Ubwo yaragarutse kubifata. Aho wowe ugarutse aha ngaha kugira uti? Fande. Eh. Afande, mugenzi wawe arambabaye ngo mumpe ibintu byanjye. Ibyo bintu niba yemeye ko ari ibye, muzane turamufungana nabyo. Ibi bintu ni ibyawe? Ntabwo ari ibyanjye. Ni ibyande? Ibi bintu ni ibya motari. God Ni have ibyande. mercy upon us. Kandi ubwo niba motari atari n'ibyo mubishakire nyirabyo.